Ati: "Amanota makeya hariya wabasha gutsindiraho nangahe?" Uyu nguyu yari yabaje ati: "Muri bogisi yawe uhagurukana vitesse ya kangahe?" Muri bogisi yawe uhagurukana vitesse ebyiri. Urabizi ko hano mu munani unyuranamo vitesse ya mbere mpaka ukanyura ukava mu munani ujya mu nzi. Abajije ngo: "Iki kizamini kigizwe n'ibice bingahe?" Iki kizamini cyacu kigizwe n'ibice bine. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action ushaka kuba umusirimu, gana Action. Mwiriwe neza, nk'ibisanzwe ni Action College. Amazina yanjye ni Maniragaba Jean Pierre, nkaba nigisha kuri category A. Ahangaha muri Action College tubafitiye imyuga myinshi itandukanye. Murabizi yuko Action College aho ariho hose wayisanga, waba uri mu gihugu hose wahasanga Action College. Nta na hamwe waba wifuza kugana Action College ubure kuba wayibona hafi yawe. Ahangaha rero ubu gutya mperereye mu mujyi wa Kigali, aho bita ku Muhima, niho nkorera ku kibuga cya Muhima, ariko tukaba dufite n'ibindi bibuga bitandukanye mu gihugu hose ariho dukorera nka Action College. Aho ariho hose waba uherereye, intara iyo ari yo yose waba urimo, waba uri hano mu mujyi wa Kigali, Action College duhari ku bwanyu. Ubu ngubu rero Action College twabateguriye isomo rijyanye na category A, niryo tugiye kurebaho. Ariko akantu gatoya nakwibwirira buri muntu wese, aho waba uri hose cyangwa se wifuza kugana Action College, ntabwo ari driving yonyine wasanga muri Action College. Dufite imyuga myinshi itandukanye. Ubu ngubu hari nk'ibisa nk'aho bigezweho, biri guhereza akazi abantu benshi. Hari nk'icyo bita ububarista, tukagiramo mécanique, tukagiramo kogosha, tukagiramo ubudozi, tukagiramo gusuka, tukagiramo gusiga inzara, tukagiramo kwigisha indimi. Ururimi urwo ari rwo rwose waba ukeneye muri Action College, ntabwo wahagera ngo ube wabura isomo wahasanga. Icyo ari cyo cyose waba ukeneye, cyaba ari icyo waba kijyanye na driving, waba ukeneye kuba wakiga category iyo ari yo yose, wagera muri Action College ukayihasanga. Waba wifuza kuba wakiga umwuga runaka muri Action College, ntabwo wawuburamo. Yaba ukeneye kuba wakiga indimi, ururimi urwo ari rwo rwose waba ukeneye kwiga muri Action College turazifite. Nta somo na rimwe wahagera ubure, cyangwa se ube wahagera ubure ikintu na kimwe wakisangamo, cyangwa se serivisi wahagera uyihabure. Muri Action College rero ubu ngubu tugiye kwibanda ku isomo rijyanye na category ya A. Ubu ngubu njye ndi teacher kuri category A, ngiye kubasobanurira iki kizamini cyo mu Busanza. Iki kizamini cyo mu Busanza ni cya kindi ukora ku ikoranabuhanga, nta muntu muri kumwe nawe cyangwa se nta mupolisi uri kumwe nawe, nk'uko wari umenyereye kuba wakora biriya bisanzwe uri kumwe n'abapolisi. Ahangaha ho noneho uba uri wenyine, nta mupolisi muri kumwe, ni ikoranabuhanga riguhereza amanota. Iryo koranabuhanga rikora gute rero? Uragenda ugasanga moto yawe iri ahantu yagenewe kuba iri, ahasigaye ugakora bya bintu wize, ari ikoranabuhanga rigukoresha riguhereza amanota yawe. Iyo ubashije kurikora neza nk'uko kubikora neza nk'uko wabyize, ikoranabuhanga rigenda rigira ute? Riguhereza amanota. Amanota ubasha gupasingiraho ni uguhera kuri 80 kuzamura kugera ku 100. Iyo ubashije kujya munsi ya 80, aho ngaho ntabwo wabasha gupasinga. Aha ngaha rero nibyo tugiye kubereka, uburyo iki kizamini cyawe wagikoramo ukirinda ikosa iryo ari ryo ryose ryatuma utakaza amanota yawe. Iyo ugiye gutangira iki kizami rero, utangira ufite amanota yawe 100%. Buri kosa ugenda ukora, amanota agenda avaho, agenda agabanuka. Ubwo urumva uko ugenda utakaza amanota niko ugenda ugira amahirwe makeya yo kuza gupasinga. Ubwo urumva witondeye iyi videwo ngiye kubereka, ngiye gusobanura kiriya kizami uburyo gikorwa. Ubu aba aricyo kintu wibandaho, ubyiteho, ubirebe, wirinde ikosa rimwe iryo ari ryo ryose wakora ryatuma utakaza ya manota. Ariko hari akantu gatoya ngiye kubanza guheraho. Hari nk'imbogamizi mwari mwaragize mwifuza ko nabasubiza videwo twari duheruka gukora. Hari abari bavuze ati: "Videwo mwari mwakoze twarayikunze cyane, ariko hari ibyo mutari mwabashije gusobanukirwa." Mubasha kwandika muri comment mubaza, niyo mpamvu ngarutse hano ngo mbafashe, mbashe kubasobanurira, mbamare. amatsiko ku muntu wese wari wabashije kuba atasobanukirwa neza cyangwa se hari icyo yacikanywe. Noneho ngarutse ngo ntihagire akantu kagucika, ube hafi witegereze ibi byose noneho ngiye gusobanura. Niteguye ko nta kintu na kimwe kiri bugucike, turi bugendane akantu ku kandi, ukaba wabasha kuza nawe ugakorera category ya A muri Action College, ukabasha kugenda nawe ugatunga permis yawe. Ahangaha rero kuri iyo video nari nakoze ubushize, twari twabashije kubashyiriraho kuri YouTube channel yacu, mwari mwayikunze cyane. Hari utuntu tumwe na tumwe mwari mwagiye mubaza mwandika muri comment, nitwo ngiye guheraho mbanza kubasubiza ku bari bagize ikibazo. Ahangaha rero niyo mpamvu Teacher Jean Pierre mpari muri Action College mbafashe. Aho waba uri hose wagana Action College, mu gihugu hose wayihasanga. Ikibazo cya mbere kirabaza giti: hari uwari wabajije ati: "Muherereye hehe ko nifuza ko naza mukamfasha?" Ahangaha rero Action College, aho waba uri hose mu gihugu duhari ku bwanyu. Ahangaha ushobora kuba waravuze ati: "Nashatse nimero zanyu ndazibura, mbe nabavugisha mbagane." Action College mu gihugu hose turahari, twiteguye kubafasha, serivisi ariyo yose waba ukeneye tukayibahereza. Ahangaha rero ushobora kuba wahamagara zino nimero ziri kuri screen, ukaba wayihamagara tukakuyobora aho waba uri hose mu gihugu. Ubaye uherereye hano mu mujyi wa Kigali, njye mperereye hano kuri iyi site iri hano ku Muhima, nicyo kibuga mbarizwaho. Ariko ntabwo bivuze yuko ubaye utari mu mujyi wa Kigali wabasha kuba wabura iyo serivisi, uvuga ati: "Se ngiye ko naba ndi mu ntara, nkaba numva muvuze mu mujyi wa Kigali gusa?" No mu ntara hose Action College turahari, tuhafite ama branches. Ushobora kuba wahamagara zino nimero tukabasha kugufasha, tukakuyobora, ukaza nawe ukiga. Dore umuntu wa kabiri yari yabajije ati: "Mwaduhaye namba zanyu?" Uyu nguyu rwose urasubijwe ikibazo cyawe wari wabajije. Nimero zacu ni izo ngizo urimo urareba hano kuri screen, ushobora kuba wazihamagara tukagufasha. Ikibazo cya gatatu, hari wari wabajije ati: "Hello Action College, ndabashimira cyane ko mwabashije kumfasha nkiga iminsi yanjye 15 nkabasha gutsinda." Urakoze cyane. Ahangaha ati: "Amanota makeya hariya wabasha gutsindiraho nangahe?" Nababwiye ko amanota ushobora kuba utajya hasi kugira ngo ubashe gutsinda ni amanota yawe 80. Urumva yuko utangirana amanota 100, bitewe n'amakosa wagiye ukora bagenda bakata mpaka ugeze ku manota 80. Urumva iyo ugiye munsi y'amanota 80 ntabwo ubasha gupasinga, ariko urumva yuko iyo ubashije kujya ku manota yawe 80 kuzamura ubasha gupasinga. Urumva nawe igisubizo cyawe kirabonetse, cyangwa se ikibazo wari ufite kirasubijwe. Iki kizamini kigizwe n'ibice bingahe? Iki kizamini cyacu kigizwe n'ibice bine. Ibyo bice bine ni ibihe? Hari icyo bita 8, nicyo kizami cya mbere. Hakabaho icyo bita inzitizi, nicyo kizami cya kabiri. Hakabaho icyo bita akayira karombereje, nicyo kizami cya gatatu. Hakabaho n'icyo bita umuvuduko ari wo ukugeza muri box, nicyo gice cya kane, aricyo cya nyuma. Urumva ko bino bizamini byacu bigizwe n'ibice bine. Ubwo mubonye yuko kigizwe n'umunani, ukomerezaho inzitizi, hagakomerezaho akayira karombereje, hagakomerezaho ya nzira yo gufatiramo umuvuduko wa 25, dusoreza muri finishing, aribwo uhagarara muri ya box yawe, ugahaguruka muri box utera muri finishing. Urumva ko uyu Ndindiriye Imana ikibazo cyiwe gisubijwe. We ndumva yari yabajije ati: "Se mwampaye namba zanyu tukazavugana?" Rero utiriwe uvunika, wareba zino nimero ziri kuri screen yawe, ukaza nawe tukagufasha. No uwo bita Ndindiriye Imana yari yabajije ngo: "Iki kizamini kigizwe n'ibice bingahe?" Iki kizamini cyacu kigizwe n'ibice bine. Ibyo bice bine ni ibihe? Hari icyo bita 8, nicyo kizami cya mbere. Hakabaho icyo bita inzitizi, nicyo kizami cya kabiri. Hakabaho icyo bita akayira karombereje, nicyo kizami cya gatatu. Hakabaho n'icyo bita umuvuduko ari wo ukugeza muri box, nicyo gice cya kane, aricyo cya nyuma. Urumva ko bino bizamini byacu bigizwe n'ibice bine. Ubwo mubonye yuko kigizwe n'umunani, ukomerezaho inzitizi, hagakomerezaho akayira karombereje, hagakomerezaho ya nzira yo gufatiramo umuvuduko wa 25, dusoreza muri finishing, aribwo uhagarara muri ya box yawe, ugahaguruka muri box utera muri finishing. Urumva ko uyu Ndindiriye Imana ikibazo cyiwe gisubijwe. Rero nasoza mbashimira ku bari babajije bino bibazo, numva mubashije gusubizwa. Action College. Welcome, turahari ku bwanyu, tubahereze category n'undi mwuga uwo ari wo wose waba ukeneye muri Action College. Murakaza neza. Gana Action niba ushaka kwiga indimi. Gana Action ushaka kuba umusirimu. Gana Action.